muryango. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Bakristu bavandimwe, Kristu Yezu akuzwe. None turizihiza umunsi mukuru ukomeye wa Kiliziya, umunsi tuzirikanaho Mutagatifu Yozefu, umugabo wa Bikira Mariya n'umurinzi wa Kiliziya. Ni umutagatifu ukomeye kuko ni umutagatifu wahawe ubutumwa bukomeye ngo kuba umurinzi w'umwana w'Imana. Nta nshingano zirenze izi umuntu yakwifuza guhabwa. Uyu munsi by'umwihariko wizihizwa na benshi kuko Yozefu mutagatifu ari umurinzi w'ingeri zinyuranye z'abantu. Uyu mwaka nyir'ubutungane Papa Francisco yawitiriye umwaka wa Yozefu mutagatifu. Tumwiyambaze. By'umwihariko kandi abafite inshingano zikomeye mu rugo bamuboneho urugero. Uyu munsi kandi mu rwego rw'umwihariko kuri twe turasabira abakuru b'ingo bose, cyane cyane abagabo, kugira ngo bigire kuri Mutagatifu Yozefu, bamusabe imbaraga zo kubasha kuyobora no kuba abatware nyabo b'urugo, batuza nka Yozefu kandi bumvira ugushaka kw'Imana. Muri iki gitambo cy'Ukaristiya kandi hari abadusabye inkunga y'amasengesho. Hari abashimira Imana, hari umukristokazi ushimira Imana ibyiza byinshi mukorera birimo kumukiza uburwayi yaramaranye igihe. Hari umukristokazi kandi ushimira Imana ku byiza byinshi yamukoreye binyujije kuri marayika Misheli, anayisaba gukomeza kumwiyereka. Hari umukristo ushimira Imana ibyiza yamugiriye binyuze ku muryango mutagatifu w'i Nazareti, umuryango wa Yezu, Mariya na Yozefu. Hari kandi umuryango w'abakristo ushimira Imana ibyiza bakorera ndetse ko n'ubukwe bw'abana babo bwagenze neza. Hari kandi abafite ibyo basaba Imana. Hari umukristo usabira umwana we ngo Imana imukize ubusinzi. Hari umukristo usabira umuryango we abinyujije ku mubyeyi Bikira Mariya kubohoka ku ngoyi ya Sekibi na za karande. Hari umukristo kandi usabira Kiliziya, usabira nyir'ubutungane Papa Francisco n'abihaye Imana bose. Hari umubyeyi usabira abana be n'urubyiruko kugarukira Imana. Hari kandi abasabira abo bitabye Imana. Hari abasabira Alain Blaise Ndayitabi, Anatole Ngangure, Marcel Nyakabano, kandi bagasabira n'ingo zitagira amahoro. Hari umukristo usabira Simoni Nahimana, Desire Ahishakiye na Yozefu Karwera. Turasabira kandi Koreta Bazarama, abitwa Yozefu bitabye Imana bose, Petero Rugomoka, Beata Nyiragena na Rose mu Purgatoire. Turasabira kandi Viviane Karwirungu, Agnes Kabagema na Ferdinand Kabagema. Hari korali Kristu Sirenyati isabira Gatesi na Deje. Hari umukristo usabira kandi Gatesi na Deje. Leokadi Mujawamariya usabira Karoli Niha bose, Anastasi Karwera n'umuryango wabo bitabye Imana. Turasabira kandi Michel Hitimana. Twifatanya kandi n'umuryango wa Venuste Karera usabira Venuste Karera, Evariste Buranga na Jean Pierre Segakwerere. Turifatanya n'umuryango w'Abasomingera usabira Francine Nambajimana na Rose mu Purgatoire. Umuryango wa François Rugerinyange usabira François Rugerinyange. N'umuryango wa Rugiramumaro usabira Semfroze Mukamwemezi n'abavandimwe bose bitabye Imana na Rose mu Purgatoire. Umubyeyi wa Eugene usabira Eugene Ntazinda. N'umuryango wa Artemon usabira Leokadi Nduwera.
hari kandi umukristo usabira abasaseridoti bose, abayimana bose na roho zo mu purugatori. Turasabira kandi Dominique, Josephine, Cleophas, ndetse turifatanya n'umuryango wa Evariste usabira Evariste Karekezi, hamwe n'umuryango wa Julien usabira Julien Twagirayezu. Twisabire rero natwe dusabira n'abashinzwe ingo, kugira ngo umutagatifu twizihiza none atube hafi, adukomeze. Ni mucyo duce bugufi dusabe Imana imbabazi, kugira ngo tuyiturire iki gitambo dufite umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose, imbere yanyu bavandimwe, ko nacumuye rwose, ibyo natekereje, ibyo navuze, ibyo nakoze, no mu byo nirengagije gutunganya, kuko naracumuye rwose. Tete Imana igenga Mariya mutagatifu mubikira iteka, abamarayika bose, abatagatifu bose, namwe bavandimwe, ngo munsabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire, idukize ibyago byose, maze izatugeze mu bugingo bw'iteka.
dusabe. Nyagasani Imana ishobora byose, wowe witoreye Yozefu mutagatifu ukamugira umurinzi udahemuka umukiza mu ntangiriro y'icungurwa ry'imbaga ya muntu, turakwinginze ugirira amasengesho ye maze uhekirize yawe gukomeza ubudahwema umugambi wawe ugomba kuzuzuzwa kubwa Yezu Kristo umwana wawe n'umwami wacu. Imana mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka. Isomo ryo mu gitabo cya kabiri cya Samweli. Ijambo ry'Uhoraho rigera kuri Natani muri aya magambo: genda ubwire umugaragu wanjye Dawudi uti dore uko Uhoraho avuze, igihe iminsi yawe izaba yarangiye maze ukazaba uri kumwe n'abasokuruza bawe, nzakomeza inkomoko yawe inyuma yawe, nzimika uzagukomokaho wowe ubwawe, kandi nkomeze ubwami bwe. Uwo niwe uzubakira inzu izina ryanjye, kandi nzakomeza ingoma ye iteka ryose. Nzamubera umubyeyi nawe ambera umwana. Inzu yawe n'ubwami bwawe bizahora imbere yanjye iteka, n'ingoma yawe izakomere iteka ryose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nzaririmba iteka ryose impuhwe zawe Nyagasani. Nzaririmba iteka ryose impuhwe z'Uhoraho kuva mu gisekuruza kujya mu kindi. Umunwa wanjye nzawamamarisha ubudahemuka bwawe, kuko wavuze uti impuhwe zashyizweho ubuziraherezo, ubudahemuka bwanjye bushinze umuzi mu ijuru. Nagiranye isezerano n'intore yanjye, ndahira Dawudi umugaragu wanjye nti inkomoko yawe nyishyizeho ubuziraherezo, intebe yawe y'ubwami nzayikomeza kuva mu gisekuruza kujya mu kindi.
wazanyiyambaza agira ati uri data uri Imana yanjye uru rutare nkesha agakiza nzamukomereza impuhwe zanjye ubuziraherezo iryo sezerano ntirizasubirwaho. Nzaririmba iteka ryose impuhwe zawe nyagasani. Isomo ryo mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye abanyaroma. Bavandimwe, ntabwo ari amategeko yatumye Aburahamu cyangwa urubyaro rwe basezeranywa guhabwa isi h'umurage, ahubwo ni ubutungane butangwa n'ukwemera. Niyo mpamvu ariko ubw'ukwemera isezerano ryabaye ihame ritangwa ku buntu, rigenerwa urubyaro rwose, atari abishingikirije amategeko bonyine, ahubwo ndetse n'abishingikirije ukwemera kwa Aburahamu we mubyeyi wacu twese, nk'uko byanditswe ngo nakugize sekuru w'amahanga menshi. Yemeye Imana yo isubiza umuzima abapfuye igaha kubaho ibitariho. Yizeye ibidashoboka nyamara aremera, maze abatyo umubyeyi w'amahanga menshi bikurikije rya jambo ngo dore uko urubyaro rwe ruzangana. Niyo mpamvu ibyo byatumye agirwa intungane. Iryo ni ijambo ry'Imana. Hahirwa umugaragu w'inyangamugayo, Imana izamushinga urugo rwayo.
nyagasani yezu n'abane na hamwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Nuko Yakobo abyara Yosefu umugabo wa Mariya ari we wabyaye Yezu witwa Kristo. Dore ko Yezu Kristo yavutse, nyina Mariya yari yarasabwe na Yosefu mu gihe batari abana aza gusama inda ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Yosefu umugabo we wari intungane kandi utashakaga kumuteza urubwa, igira inama yo kumusezerera rwihishwa. Igihe yari akibitekereza, umumarayika wa Nyagasani aramubonekera mu nzozi, aramubwira ati, Yosefu mwana wa Dawudi, witinya kuzana umugeni wawe Mariya, kuko yasamye ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Azabyara umwana, uzamwite Yezu, kuko ari we uzakiza umuryango we ibyaha byawo. Yosefu akangutse abigenza uko marayika wa Nyagasani yabimutegetse. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, mu ivanjiri tumaze kumva harimo ijambo rikomeye ngira ngo duhereho dusangira ibyishimo by'uyu munsi mukuru n'ubutumwa bwawo. Umumarayika w'Imana ubonekera Yosefu mutagatifu mu nzozi. Mu buzima busanzwe, inzozi zigaragaza ibyifuzo bya muntu. Warose neza, yifuza kurota atera intambwe iruta ijya mbere irenze aho yaraje. Ndetse kandi ugeze ku byiza avuga ko yageze ku nzozi ze. Biba akarusho rero iyo Imana igusuye ikakwereka inzozi nziza, hanyuma umunsi umwe ukazazigeraho. Ushimira Imana bikomeye. Mu buzima busanzwe kandi iyo hagize ikitambika mu nzozi zacu, muri gahunda zacu, mu mipango yacu, dukora ibishoboka byose kugira ngo tukigizeyo, tukarwanyiriza kure igitubuza kugera ku nzozi zacu. Uyu munsi rero twumvise Yosefu mu nzozi. Nyamara ariko nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwiye, ibyo umumarayika amubwiye mu nzozi bitandukanye kure n'ibyo yifuzaga. Nk'umusore wo muri iki gihe yari amaze kubona ko umugeni we yari yarakunze ndetse yitegura kubana nawe atwite. Aratekereza ati, nta mpamvu yo kugira ngo mushyire ku karubanda, ahubwo rwihishwa nzamusezerera ngende nkomeze ubuzima bwanjye, wenda nishakire n'undi. Umumarayika rero aje amubwira ibitandukanye n'ibyo byifuzo cyangwa izo nzozi ze. Aramubwira ati, Yosefu, witinya kuzana umugore wawe Mariya, kuko yasamwe ku bwa Roho Mutagatifu. Uyu mugambi w'Imana ubwiwe Yosefu utandukanye kure n'uwo yifuzaga, wo kuba umugabo ufite urugo rwe nk'abandi bagabo bo mu gihe cye. Yemera kuba umurinzi wa Yezu, yemeye kumvira ugushaka kw'Imana, ndetse nta nubwo ashidikanyije kwemera ko ibyabwiwe mu nzozi ari ukuri. Yosefu mutagatifu twizihiza none tumuziho kuba umugabo w'indahemuka, umugabo
ubana na Bikira Mariya, akaba umurinzi n'umurezi w'umucunguzi wacu Yezu Kristo. Byose ariko nta kindi kibimushoboza uretse kumvira no gucisha bugufi. Kwicisha bugufi kwa Yozefu rero tugukura he? Kwicisha bugufi kwa Yozefu kugaragarira mu guceceka kwe mu ijambo ry'Imana, ndetse no muri Bibiliya yose nta jambo na rimwe twumva Yozefu avuga, ahubwo twumva ibyo akora. Ibyo akora nta bindi nuko umunsi wa mbere mu nzozi yabwiwe ko agomba kuzana umugeni we Mariya, kandi agasigasira uwo mucunguzi w'isi wari uje, yewe agahabwa n'izina azamuha. Ntacyo asubiza, ariko tuzi ko abikora uko yabibwiwe. Tubona kandi Yozefu igihe umumarayika amubwiye ati haguruka ujyane umwana n'umubyeyi we ubahungishirize kure, tumubona abikora nta rindi jambo na rimwe avuga. Tumubona kandi Bikira Mariya abwira Yezu ati mwana wanjye twagushakashatse njyewe na so iminsi 3 tutarakubona. Yozefu ntacyo avuga, ahubwo twumva ko nawe yari kumwe n'umubyeyi we Bikira Mariya ashakashaka umwana we yagombaga kurinda. Yozefu mutagatifu rero arangwa n'ubwitonzi no guceceka, akavugisha ibikorwa bye. Twavuga ko guceceka kwe kuvuga, kuko kuvugisha ibikorwa. Ibyo rero nibyo byatumye nubwo ntacyo avuga yiyambazwa n'isi yose. Hari isengesho ryiza tuvuga twiyambaza mutagatifu Yozefu. Iryo sengesho riragira riti: turakuramutsa murinzi w'umucunguzi, mugabo wa Bikira Mariya. Niwe Imana yaragije umuryango wayo, ni muri wowe Mariya yashyize icyizere, hamwe nawe Kristo yigize umuntu. We muhire Yozefu, utugaragarize ko uri umubyeyi wacu, kandi utuyobore mu nzira y'ubuzima. Uturonkere ingabire, impuhwe n'ubutwari, kandi uturinde ikibi cyose. Ni isengesho rikomeye ririmo ubutumwa ndetse n'icyizere gikomeye abakristo bagirira Yozefu. Ibyo rero bigaragarira nanone mu buryo yiyambazwa na benshi. Sinzi niba twese tuzi abamwiyambaza, ariko urutonde ni rurerure. Yozefu si umurinzi gusa w'abakozi nk'uko ari byo byamenyekanye hose. Yozefu ni umurinzi wa Kiliziya. Yozefu ni umurinzi w'abana bataravuka. Yozefu ni umurinzi w'umurimo. Yozefu yambazwa n'abaronderamana. Yozefu ni umurinzi n'umubyeyi w'abihaye Imana. Yozefu ni umurinzi w'abagenzi, ni umurinzi w'ababaji, ni umucunguzi ugoboka abajijinganya, ndetse yewe ni nawe abifuza gupfa neza batakambira. Yozefu ni ikimenyetso gikomeye kandi kirangwa n'ibikorwa kuruta amagambo. Uyu munsi rero twakwibaza dutese we muvandimwe ugira iki kuri mutagatifu Yozefu, cyane cyane mu buzima bwe bwo kumvira, akarangwa n'ibikorwa kuruta amagambo. Nubwo nta jambo na rimwe tumwumvana muri Bibiliya, ese kugutuza kwe kutwereka gute ubutagatifu? Le silence qui parle. Ese bagabo tugere ikirenge mu cya Yozefu, inzozi dufitiye imiryango yacu ni izihe? Uyobora inzozi afitiye abayobora ni izihe? Umukozi uri mu kazi, inzozi ze ni izihe? Mu kazi wifuza ko bigenda bite?
Mutagatifu Gregoire w'Inazianse yagize icyo avuga cyadufasha kuri uyu munsi. Yagize ati: mbere na mbere banza wisukure, hanyuma usukura abandi. Banza wemere ucengerwe n'ubuhanga, hanyuma ubone kwigisha abandi iby'ubuhanga. Hinduka urumuri kugira ngo ubone uko umurikira abandi. Banza wegere Imana, ujyane umushyikirano nayo kugira ngo ubashe kuyobora n'abandi kubatagatifuza. Itagatifuze nibwo uzabasha gutagatifuza abandi. Ngibyo ibyo Yosefu mutagatifu yakoze. Tumwisunge rero, we Imana yahaye kurinda umwana wayo, umucunguzi wacu, kugira ngo adutakambire. Twese tuvugire hamwe tuti: wowe Imana yahisemo kugira ngo ikuragize Yezu kuva akivuka, erekeza impuhwe zawe kuri twe. Wowe Imana mwana yahaweho umubyeyi, urajya udusabira mu bibazo tugira mu miryango yacu, mu buzima bwacu, mu kazi kacu, no kugera ku minsi yacu ya nyuma. Kandi Yosefu mutagatifu uzadutabare igihe tuzapfira. Yosefu mutagatifu udusabire. Nimuhaguruke twamamaze ukwemera dufitiye Nyagasani.
duture Imana ubuzima n'ibyo dutunze byose. Bavandimwe, nimuseye kugira ngo igitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose. Dusabe. Nyagasani Mana yacu turakwinginze, uko Yosefu mutagatifu yitanze n'umutima we wose abigirira umwana wawe w'ikinege wabyawe na Bikira Mariya, aba ariko natwe tuberwa no guturana umutima ukeye iki gitambo kuri aritari yawe kubwa Kristu umwami wacu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Imitima yanyu nihugukire iby'ijuru. Dushimire Nyagasani Imana yacu. Koko birakwiye kandi biratunganye, ingomwa kandi birimo agakiza, ko tugushimira iteka n'ahantu hose,
nyagasani dawe nyir'ubutagatifu, imana ishobora byose ugahora witeka. Nibyo koko uri uwo kuratwa, gushimagizwa no kogezwa iteka, cyane cyane kuri uyu munsi mukuru wa yozefu mutagatifu, wa muntu w'intungane witoreye ngo umugire umugabo wa Bikira Mariya. Uwo mugaragu w'indahemuka kandi witonda niwe washinze kumenya urugo rwawe rutagatifu, kugira ngo arere kibyeyi umwana wawe w'ikinege, wasamwe ku bubasha bwa Roho Mutagatifu, akavuka yitwa Yezu Kristu umwami wacu. Ari we abamarayika n'abatagatifu bawe bose bakesha gusingiza ubuhangange bwawe, bakakuramya ubutitsa basabagizwa n'ibyishimo imbere yawe. Turakwinginze rero uwemere ko amajwi yabo afatanya n'ayacu, maze duhanikire icyarimwe igisingizo cy'izina ryawe, tuvuga ubudahwema tuti:
koko uri nyir'ubutagatifu nyagasani, ukaba n'isoko y'ubutungane bwose. None rero mubyeyi wacu turagusaba usakaze roho wawe kuri aya maturo, maze uyatagatifuze kugira ngo ahinduke tubere umubiri n'amaraso ya Yezu Kristo umwami wacu. Igihe yari agiye kugarizwa ububabare n'urupfu ku bushake bwe, yafashe umugati arashimira, arawumanyura, nuko awuhereza abigishwa be avuga ati, nimwakire maze muryeho mwese. Iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Nuko yari amaze kubigenza, barangije kurya, afata inkongoro none arashimira, nuko ayihereza abigishwa be avuga ati, nimwakire maze munyweho mwese. Iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye, isezerano rishya kandi rizahoraho iteka, agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha. Nimujye mubikora niba urwibutso rwanjye. Eucharistia rucis anum Iesu Christum, humana None rero nyagasani, mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe, tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro, tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera, tukaguhereza aya maturo. Kandi turakwinginga twiyoroheje ngo twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya Kristo, Roho Mutagatifu aduhuze twunga ubumwe. Nyagasani, uriya Kiliziya yawe yogeye ku isi hose, maze uyihe guhora ijya mbere mu rukundo, hamwe na Papa wacu Francisco, n'Umwepiskopi wacu Kardinali Antoni Kambanda, n'abatorewe umurimo wa Ritari bose. Nyagasani, wibuke abayoboke bawe dusabira none, Alain Blaise, Anatole, Marcel, Simoni Nahimana, Desire Ishakiye, Yosefu Karwera, Koreta Bazarama, Petero Rugomoka, Beata Nyirahagena, Viviane Kabirungu, Agnes Kabagema, Fredina Kabagema, Gatesi Nadege, Caroline Habose, Anastasia Karwera, Sheri Hitimana, Venuste Karera, Evariste Buranga, Jean Pierre Segakwerere, Francine Nambajimana, François Rugerinyange, Semfrose Mukamwezi, Eugene Ntazinda, Eukadi Nduwera, Saseridoti bose n'abihayimana wahamagaye, Dominique, Josephine, Cleophas, Evariste Karekezi, Juliette Twagirayezu, na roho zo mu purgatori. Abo bose wahamagaye Nyagasani wavana kuri iyi si, ubwo bunze ubumwe n'umwana wawe mu rupfu rumeze nk'urwe,
ubahe no kumwishushanya mu izuka rye. Wibuke kandi Nyagasani n'abagushimira ibyiza byose wabagiriye, ndetse n'abakwiyambaza bagusaba kubaba hafi bisunze ubuvunyi bwawe. Wibuke kandi n'abapfuye bose bafite ukwizera ko kuzazuka, hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe, maze ubakirire mu rumuri ruguturukaho. Turakwinginze ngo natwe twese utugirire impuhwe, maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana, intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose, Mutagatifu Yosefu twizihiza none, n'abandi bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana, nuko hamwe nabo tuzagusingize tukurata ku bwa Yezu Kristo umwana wawe. Ndawe Mana ishobora byose, icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo, ukabihabwa hamwe nawe, ukabihebwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Nk'uko twabibwirijwe n'Umukiza abitwigisha kandi ubwe akabidutegeka, tutinyuke tuvuge tuti: Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu Nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose, ibihe turimo ubisakazemo amahoro, impuhwe zawe ziturengere, zidukize icyaha cyose, ziturinde n'amakuba yose, mu gihe tugitegereje ya mizero mahire, ukuza k'Umukiza wacu Yezu Kristu. Nyagasani Yezu Kristo, wabwiye intumwa zawe uti: mbasigiye amahoro, mbahaye amahoro yanjye, ntiwite ku byaha byacu, ahubwo wite ku kwemera kwa Kiliziya yawe, maze ku bushake bwawe uyiha amahoro kandi uyibumbire mu bumwe, wowe ubaha ugategeka iteka ryose. Nimugire iteka amahoro ya Nyagasani. Twifurizanye amahoro aturuka ku Mana.
hahirwa abatumiwe ku meza ya nyagasani, dore ntama w'imana, dore kristo ukiza ibyaha by'abantu. kristo duhabwa, kristo dutuyemo, adukomeze kandi aturagira azatugeze mu bugingo bw'iteka. Nyagasani Yezu, nizera ko uri muzima mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukarisitiya. Ndagukunda kurusha byose kandi nyotewe no kukwakira muri njye. Nubwo ntashobora kuguhabwa mu isakaramentu ritagatifu muri ibi bihe, ngwino uze mu mutima wanjye nguhabwe mu buryo bwa roho. Nkwakiriye nk'aho nguhawe muri Ukarisitiya, kandi umpe guhorana nawe wese. Ntiwemere ko njya kure y'amaso yawe. Amina.
mugaragu mwiza kandi w'indahemuka, ngwino wishimane na shobuja. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, umuryango uri mu birori by'umunsi mukuru wa Yozefu Mutagatifu wawugaburiye ifunguro rivuye kuri ya ritari. Turakwinginze uhore urengera ubudahwema kandi ukomereze ingabire zawe kubwa Kristo umwami wacu. Yo gusoza igitambo cy'Ukaristiya, kugira ngo nifurize umunsi mwiza abitwa ba Yozefu bose, ndetse nifurize umunsi mwiza abamwiyambaza mu buryo bunyuranye, by'umwihariko abamuragije ibikorwa byabo bazirikana amashuri y'abafurere b'abayozefiti bayitiriye Saint Joseph. Umunsi mwiza kuri bo, kugira ngo kandi nshimire nanifuriza umunsi mwiza ababikira badufashije guhimbaza igitambo cy'Ukaristiya, nabo biyambaje Yozefu Mutagatifu, kugira ngo mbashimire mbikuye ku mutima kandi mbifurize umunsi mwiza. Mu by'umwihariko Yozefu ni urugero rw'abakozi, ariko kandi ni n'urugero rw'abagabo, n'urugero rw'abakuru b'umuryango. Nagira ngo abagabo bose aho bari bace bugufi, abari hano ndetse n'abadukurikiye kuri Radio Maria, kuri Pacis TV, tubasabire umugisha, tubavugire isengesho turinyujije kuri Yozefu, umugabo w'indahemuka kandi w'inyangamugayo. Cyo bugufi rero tubavugire isengesho. Yozefu Mutagatifu watowe n'Imana, ngwe kuri iyi si umurinzi wa Yezu n'umuryango wa Bikira Mariya, wamaze ubuzima bwawe wuzuza nta makemwa inshingano zawe. Watunze umuryango mutagatifu w'i Nazareti ukoresheje umurimo w'amaboko yawe. Uzi ibyifuzo by'ingo zacu, imihangayiko yazo n'amizero yazo. Nawe wanyuze mu bigeragezo n'iminaniro, ariko umutima wawe ugahora wuzuye amahoro yimbitse, kandi usabagizwa n'ibyishimo byo gusangira amabanga y'ubuzima n'umwana wawe waragijwe, hamwe na Mariya umubyeyi we w'ituze ryinshi n'umugore wawe uzira amakemwa. Turakwinginze ngo usabire ingo zose kunyura Imana, usabire abagabo bose ingabire yo kuba intungane nkawe, bite ku ngo zabo kandi batume muri zo byose bitagatifuzwa mu rukundo, mu kwihangana no mu butabera no mu gushakashaka icyiza. Kubwa Yezu Kristo umwami wacu. Namwe mwese muduteze amatwi n'abateraniye hano, ushobora byose nabahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyane kandi mugumane amahoro n'ibyishimo bituruka kuri Kristo.
Nshuti bakunze mukurikiye Pacis TV, igitambo cya misa cyaturirwaga hano muri paruwasi ya Regina Pacis kirahumuje, ariko kandi nk'uko twabigarutseho turi ku munsi mukuru wa Mutagatifu Yosefu. Ni nayo mpamvu rero turi kumwe n'ababikira bisunze Mutagatifu Yosefu b'Ijerona bagiye kutugaragariza ibyishimo byabo. Mwaramutse neza Marcel? Yego, tubahaye ikaze muri studio za Pacis TV. Hanyuma tukibaza tuti ese nkamwe mwisunze Mutagatifu Yosefu uyu munsi ubabwira iki? Twebwe ababikira bisunze Mutagatifu Yosefu, uyu ni umunsi w'ibyishimo byinshi cyane. Ni umunsi kandi wo gushimira Imana kubera ubutorwe bwa Mutagatifu Yosefu. Mutagatifu Yosefu yagize uruhare rukomeye mu gucungurwa kwacu, igihe yemera kuba umubyeyi w'umwana w'Imana agafatanya na Bikira Mariya kumurera. Mutagatifu Yosefu ni umurinzi wa Kiliziya, arinda Kiliziya yacu mu bihe byose bikomeye igenda inyuramo. Ni umurinzi kandi w'ingo zacu, araturinda igihe cyose tumwiyambaje. Ariko ku buryo bw'umwihariko twebwe ababikira Mutagatifu Yosefu, uyu munsi ni umunsi duhimbaza cyane, mbese navuga ko ari umunsi twibukaho n'amavuko yacu, kuko umuryango wacu washinzwe mu 1870. Umubyeyi wacu wadushinze Mariya Gahitibawu yakundaga Yosefu Mutagatifu akamwiyambaza. Mu ntangiriro z'umuryango muzi ko harimo ibintu bitoroshye bikomeye. Yiyambaje Yosefu Mutagatifu aramufasha, umuryango urakomera, umuryango utera imbere. Kandi muzi yuko mu mwaka w'1870 ariho Papa Piyo wa 9 yatangaje ko Yosefu Mutagatifu ari umurinzi wa Kiliziya. Ari nayo mpamvu turi kwizihiza imyaka 150 Yosefu agizwe umurinzi wa Kiliziya. Ku itariki ya 8 z'ukwa 12 umwaka ushize w'2020, Papa wacu Francisco yatangaje ko uyu mwaka ari umwaka wa yubile, umwaka wo kwizihiza Yosefu Mutagatifu. Arongera dushishikariza yuko muri uyu mwaka twiyambaza cyane Yosefu Mutagatifu, tukamwisunga, ariko ntibihere mu magambo, ahubwo tukigana imico myiza ye. Natwe ababikira Mutagatifu Yosefu rero ntabwo bihagije kwitwa ababikira Mutagatifu Yosefu, ahubwo tugomba kwigana imico myiza ya Yosefu Mutagatifu, ukwicisha bugufi kwe, ukumvira, ugutuza muri byose, uguceceka tukumva ijambo ry'Imana, no gukora tutitangira itama nk'uko Yosefu Mutagatifu ari umurinzi w'umukozi n'urugero rw'abakozi. Urakoze cyane. Hanyuma mutubwiye wenda ku bijyanye n'ababikira mwamwisunze, ese ni ryari abakristo mu buzima busanzwe bakisunga Mutagatifu Yosefu? Mutagatifu Yosefu rero ni uwo kwisunga igihe cyose, ntabwo ari ukuvuga ngo namwisunga ngo kuri uyu munsi, ariko uyu munsi yego ni umunsi w'umwihariko kuko duhimbazaho Mutagatifu Yosefu, umugabo wa Bikira Mariya, Yosefu umurinzi wa Kiliziya, Yosefu umurinzi w'ingo zacu. Ariko rero umukristo nyawe wese yakwiye kumwigana, akamureberaho, akamwiyambaza. Ubundi muri Kiliziya umunsi wa gatatu ni umunsi wahariwe Mutagatifu Yosefu. Muzi ko kwa gatandatu ubundi ari umunsi wahariwe Bikira Mariya. Kuri uyu munsi wa gatatu rero naho abakristo barashishikariza kumwiyambaza cyane, ariko atari uwo munsi gusa, buri munsi, ahubwo tukagendana nawe akadufasha. Urakoze cyane. Hanyuma rero yego twagiye tugaruka ku babikira bamwisunze, namwe murimo hari abafurere bamwisunze. Hari igihe umuntu ajya mu masezerano, akaba muri ayo masezerano koko akanahitamo inzira, ariko kandi imyaka yaba miremire ukabigira akamenyero, ukumva ni ibintu bisanzwe. Ese kuri uyu munsi wabwira iki nk'abo bantu baba bumva, tuvuge wenda ushobora nko kudohoka, kumva intege ziracitse bitewe n'igihe ubimazemo, ntawe wababwira iki kuri uyu munsi tuzirikanaho Mutagatifu Yosefu? Ubundi kudohoka k'uwihaye Imana ni uko aba yadohotse ku isengesho, kubera yuko mu isengesho niho tubasha gusabana n'Imana. Rero nkatwe twiyambaje Mutagatifu Yosefu umurinzi wacu, ndetse n'abandi bose, igihe wumva wadohotse ku isengesho uba uri gutandukana n'Imana, niho ushaka no kudohoka mu muhamagaro, kumva ibyo urimo
nta gaciro kibiho. Niyo mpamvu rero ari ugufata igihe umuntu agasenga kandi akarebera kuri yosefu wabaye indahemuka ubuzima bwe bwose, ukamwiyambaza, aragutabara, akagutera imbaraga, akagusabira, ukamureberaho, nawe ugakomeza mu butorwe bwawe, ugakomeza uba indahemuka. urakoze cyane. Hanyuma urabizi yosefu yabaye umurinzi ndetse n'umubyeyi wa yezu kirisito. Ese ni iki wabwira nk'ababyeyi b'abapapa bafite inshingano zo kuba barera abana, tugendeye kuri mutagatifu yosefu uburyo yareze yezu, akamwitaho, akamurinda, akaturindira umucunguzi muri aka kanya? Ikintu nabwira rero abapapa ni ukuba indahemuka, nk'uko padiri ahoza abivuga ari gutanga inyigisho. yosefu mutagatifu yabaye indahemuka kandi yicecekeye. Mu byanditswe bitagatifu nta hantu na hamwe tubona yosefu avuga, ahubwo tubona akora, tukamubona ari umugabo ukora ugushaka kw'Imana, icyo Imana imubwiye agahita agikora ako kanya. N'abapapa rero nabo nibabe indahemuka, bakora ugushaka kw'Imana. Hari isezerano bagiriye abagore babo ku munsi wa mariage, iryo sezerano barikomerewe. Nanone yosefu mutagatifu nk'uko nabivuze yagize uruhare rukomeye mu kuducungura, yareze umwana w'Imana. Abapapa nabo nibarera abana babo neza, ingo zabo zibe ingo zirimo amahoro, kuko nibarera abana neza nirwo Rwanda rw'ejo, niyo sosiyete y'ejo, nibo bazavamo imiryango y'ejo myiza, ivemo abihaye Imana, noneho n'isi yacu izarushaho kuba nziza barebeye kuri yosefu mutagatifu wabayeho ari indahemuka. Urakoze cyane. Reka dushimire rero Seri Christine Uwiragiye ku butumwa bwiza yatugeneye kuri uyu munsi, aho twari hano nyine bagaruka ku bijyanye n'umunsi mukuru wa mutagatifu yosefu. Hanyuma reka dusubize studio umwanya, gahunda za Pacis TV zirakomeje. Mugire amahoro kandi tubifurije umunsi mwiza.